Izo guruse uri kuvuga bazasiga. We focusinga ko bagiye kugutera urushinge, barebe niba nta bisimba ufite mu mubiri. Nibasanga ufite ibisimba, kese baragusiga, birakureba. Muri muretse muganga araje. Urabona ibisubizo byabonetse. Ushaka umuntu bita Kesi na Boneri, nkasanga dogita akaguhereza ibizami byanyu. Bone. Oya, wigira ubwoba chéri, humura, biragenda neza reka. Demon Live. Usubize ko mukunda byabuze urugero. Mwiriwe muganga, mwiriwe neza. Ni mwe Kesi na Boneri? Yego. Yego, ni twebwe. Ah, none se ni iki mutekereza ku bintu bijyanye no kwandura? Rivuga. Kwandura ikimuga, sida se? Yego. Ibintu bijyanye na sida rero nyine urumva ni ikibazo gikomeye, gusa nyine igihari ni uko nkundana na chéri wanjye, n'ubundi mba numva bitadutanya ngewe rwose kuko Nta kibazo, nanjye ndagukunda cyane. Yego. Urakoze, Rwose. chéri. Mukomeze mukundane, kandi nk'uko mwirinze mukaba mugeze aka kanya muri bazima, ndagira ngo mukomeze mwirinde mutazandura izo ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Kesi, urabyumvise? Turi bazima we, ye baba we! Ndumva nishimye cyane. Nanjye ndishimye mugana, ukuri kw'Imana. Urakoze pe, urakoze, urakoze cyane. Mukomeze mwirinde. Mubwire Boneri nawe yinjire, Bosco yinjire. Yego. Umaze kuba mbibone bigenda. Bosco, twebwe byacu bigenze neza. Turi bazima. Ngo nanjye Ugenda nawe wumve ngo muganga ngo araguhamagaje. Ngo nanjye ndi muzima, ntitubana se? Naba narayikuye hehe? Wowe Bosco. Yego. Amakuru yawe? Amakuru ni meza rwose. Yego Bosco, rero ndagira ngo tubanze tuganireho gato mbere yuko nkubwira igisubizo cyawe. None se Bosco, ikintu kijyanye no kwandura virusi itera sida ugitekerezaho iki? Kwandura? Yego. Kwandura se, wenda usibye ko ibyo bintu byaza byigeze bibamo, ariko numva nyine muri make nta gitekerezo babibona kuko ntabwo nigeze bibamo. None se wumva umuntu wanduye sida ari gute aba muri sosiyete? Abantu bamufata gute? Ari gute yabana n'abandi? Mbese nyine ubuzima bwe wumva buba buhagaze gute? Ariko se ubundi muga kugira naje kureba ibisubizo, izo nama nk'izo nzaba umujyanama w'ubuzima se? Nzajya kubyigisha abandi? Yewe, uko igisubizo nitahire. Ni byiza rero mbere yuko Ariko nabonye tubanza. Boneri nawe ari muzima, ubwo nanjye ndabizi buriya turabana Boneri. Yego, murabana, ariko ubuzima bwanyu buratandukanye. Niyo mpamvu rero nagira ngo mbanze kugira inama mbere yuko nguha ibisubizo. Ah, buriya rero Uretse gato nitabe no alo. Yavuyemo, yavuyemo. Okay, rero nagira ngo buriya nkubwire ngo ujye ukora siporo cyane. Siporo n'ubundi ndazikora, ubona muga, ariko ngiye kuguha igisubizo nitahire. Uretse unyumve, wite ku mirire yawe, urye nyine indyo yuzuye uko bikwiriye. Ubwo rero ikindi kandi bitewe n'uko Allô? Oui, mon bébé. Ngwiki? Byiza. Ndahuze, ndi kwa muganga burya ubu ngubu njyewe ndi kumwe na muganga. Nagiye kwipimisha sida. Yewe, naherekeje Boneri kwipimisha sida. Ngwiki? Ntabwo dore ibintu uri kuvuga sindi kubyumva neza. Akeka we, barakunda ntabwo umuntu kuri. Rero Bosco, nkurikije n'imyitwarire yawe, ugabanye kujya uvuga nabi. Ya, twihanganire rero. Hejuru y'ibyo byose mubwiye, twasanze igisubizo cyawe kitameze neza. Ubana muganga, igisubizo cyawe cyabaye Muga, subiramo, subiramo, muga, subiramo, subiramo. Mwongere musubize mu cyuma murebe neza. Ubundi ibi byuma mwabiguze ryari ko wasanga binashaje? Bwira nyine usubire mubwire neza. Tugerageza gupima neza ibisubizo, tukareba neza ko ari byo kandi tutibeshye ku murwayi, twasanze ibisubizo byawe bibaye positive. Uragasani Denise ntazamwica. Mana we, Mana. Ayiwe Bosco, Yesu we, muganga we, mwana, uyu muntu atabaye baba we. Bosco. Uyu se kandi None zabaye. Uyu se si Bosco wari uvuye ku ndege? Ntabwo ibi nabyumva we. Bosco ni inshuti yanjye magara, uretse muri ibyo. Uyu murwayi rero, ikigaragaza umutima we wahagaze, bishobora kuba bitewe n'ibisubizo abonye akaba ananiwe kubyakira. Oya we, ntabwo bishoboka, Bosco. Ntabwo njya Mu muteruro tumujyane aho imibiri iruhukira. Yewe, ntabwo ibintu byumvikana. Babivuze ukuri kuko buri muntu asarura icyo yabibye. Yahereye. Hano hajya wifite isigaye hano. Umva shaho, ni uguturagurika.